rero tugomba gukiranuka naho ibyago byabiteye naho inzara zaziteye n'amakuba yabaje tugwaguma tugakiranuka Uwiteka azadutabara. Mureke dukomere ku Mana, niyo corona yaza niyo ibyago byinshi byaza, ariko dukomeze twizere Imana, dukomeze tuyiringire, dukomeze gukiranuka, dukomeze gukiranuka kwacu, tukurinde, tukurinde ibyaha, tukurinde buri cyose, tukurinde ikintu kibi cyose cyaba kiriho, ahubwo dukomeze gukiranuka kwacu ko mu mitima. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima, hari impamvu yanyishize n'ishima. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima. Yewe, amazina yanjye nitwa Mugisha Elisa Jesu, niga mu mwaka wa gatanu ku kigo cya Ego Spirit Academy, mfite imyaka 11. Amazina ya papa ni Reverend Niyonzima Alexis, amazina ya mama Evangeliste Mwari Rebecca. Murakoze. Ngiye gusoma ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Yobu, ibice 27, umurongo wa 5-6, haravuga ngo: ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja. Nyiriho. Undi bwa mbere twakibaza ngo Yobu ni muntu ki? Yobu usomye Yobu igice cya mbere umurongo wa mbere aravuga ngo: mu gihugu cya Usi hari umukiranutsi, uwo nguwo na wundi yari Yobu. Kandi igitabo ijambo ry'Imana Bibiliya atubwira ngo yari umutunzi kurusha abandi bantu b'iburasirazuba, ariko ku butunzi bwe yagiretseho kubaha Imana. Ukomeje gusoma usanga hari ahantu Satani ngo yaje kujya mu bana b'Imana, aho bari bateraniye bari gushengerera. Imana yamubaza ati: ese Satani uvuye hehe? Satani aramusubiza ngo mvuye gutambagira isi no kwizererana. None Imana yongeye amubaza ati: ese witegereje umukiranutsi wanjye Yobu? Noneho Satani aramubwira ati: namwitegereje, ariko agukiranukira kuko ubutunzi wamuhaye. None se yabura kugukiranukira gute waramuhaye ubutunzi? None Imana yamubwira ngo ntabwo anyiranukira kubw'ubutunzi namuhaye. Satani aramubwira ati: mu nizo gato yamungerageze, noneho urebe ko atakwihakana. Imana iramubwiye ati: ndamuguhaye, ariko nkwimye ubugingo, nkwimye ubugingo bwe. Rero hari igihe Imana igiye dutanga kuri Satani akatugerageza tukajya mu byago, ariko ukomeje gusoma ibice byose bikubwira ko Imana yaje kumbwira ngo nzagukubira karindwi. Noneho inshuti zo ziza kumusura zimukangurira kugira ngo ave ihakana Imana, umugore nawe aramubwira ngo ihakana Imana wipfire, ariko arabyanga. Noneho asubiza umugore we ati: ubu ngubu nawe ubaye umwe mu bagore b'abapfapfa. Rero tugomba gukiranuka naho ibyago byabiteye, naho inzara zaziteye, n'amakuba yabaje, tugwaguma tugakiranuka, Uwiteka azadutabara. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura. Abantu benshi bagiye bamubuza ngo ihakane wipfire, ariko yakomeje kwizera Imana ye. Noneho bamuteza n'ibishyute, ariko akomeza kwizera Imana ye ayikomeraho. Mureke dukomere ku Mana, niyo corona yaza niyo ibyago byinshi byaza, ariko dukomeze twizere Imana, dukomeze tuyiringire, dukomeze gukiranuka. Ntabwo umutima wanyu uzagira icyo unshinja. Nyiriho. Mureke duharanire ku mutima wacu utazagira icyo dushinja. Dukiranuke, twizere. Ntabwo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura. Reka nturekure gukiranuka kwawe, naho ibyago byabije byinshi, naho intambara zaba zije, ariko nturekure gukiranuka kwawe. Ukomeze gukiranuka kwawe, wizere, ube inyangamugayo. Kandi ngo ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Ntuzikureho kuba inyangamugayo, uzakomeze ube inyangamugayo. Buriya iyo ubaye inyangamugayo, Yozefu yabaye inyangamugayo kwa muka Potifari, Imana mu bwami. Dawidi abaye inyangamugayo mu ntama za Simani mu bwami.
mureke tube inyangamugayo dukomeze kuba inyangamugayo ntituzikureho kuba inyangamugayo dukomeze gukiranuka kwacu tugukomeze ntitukurekure dukomeze twizere kandi dukomeze gukiranuka ntabwo umutima wanyu uzagira icyo nshinja nyiriho mureke umutima wacu tuwurinde ibyaha turinde ibyadutandukanya n'Imana Leke dusomeye n'indi jambo ryanditse muri Zaburi 146 murongo wa mbere aravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu ni umufasha utabora kuboneka mu byago no mu makuba Ramuratubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu Uriya hari igihe ujye ugira inshuti hariye ugira inshuti ariko ntago za izo nshuti ntago zakubera ubuhungiro iyo zige hari inshuti ugira iyo ugeze mu byago zikaguhunga ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo niwe mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba ushobora kugira inshuti zikagusiga ugeze mu byago ariko utahora n'ibyago zikagaruka ariko Yesu tumugira inshuti niwe mufasha utabura kuboneka mu byago kandi ngo niwe buhungiro bwacu n'imbaraga zacu mureke tumugire imbaraga zacu tumugire ubuhungiro bwacu muri iyi corona muri ibi bibazo tumugire ubuhungiro bwacu kandi tumwizere n'umufasha utabura kuboneka byago no mu makuba mureke dusome n'indi jambo ryanditse muri Zaburi ibice 119 murongo w'ijana na gatanu aravuga ngo ijambo ryawe ni itabazo ry'ibirenge byanjye ni umucyo umurikira inzira yanjye ratubwiye ngo ijambo ryawe ni itabazo ry'ibirenge byanjye buriya iyo hari amatara ushobora kugenda ariko iyo hatari amatara haza umwijima kandi muri uwo mwijima ntihabajura baba bari niho abambuzi baba bahari satani ntihabari rero uwiteka aza kureho uwo mwijima ashyireho umucyo ashyireho itabaza rye kandi itabaza rye niryo rimurikira ibirenge byawe aza kureho satani wazaga kutwiba muri uwo mwijima wazaga kudusahura muri uwo mwijima amukureho amuvaneho kuko atubere itabaza ngo narariye uwiteka nabikomeza yuko nzitondera amategeko amateka yawe yo gukiranuka dukomeze amateka yo gukiranuka nkuko abasekuruza bacu babikoze baburahamu dukomeze gukiranuka kwacu tukurinde ibyaha tukurinde buri cyose tukurinde ikintu kibi cyose cyaba kiriho ahubwo dukomeze gukiranuka kwacu ko mu mitima mureke dusenge dusaba Imana imbaraga zo gukiranuka muri ibi bihe biragoye ariko dusaba Imana imbaraga kuko mu isi biragoye Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye ntaguhimbaje tugushimiye ineza n'urukundo tugira uko bwije n'uko bukeye tugushimiye kubana natwe tugushimiye kwa uturinda rero Mana tugira ngo tugusabe imbaraga kubwira ijambo dusomye tugusabe imbaraga muri ibihe biragoye ibihe binaniye abagenzi ariko Mana tugira tugusabe imbaraga zo gutsinda ibiriho tugusabe imbaraga zo gutsinda abadayimoni zo gutsinda imyuka mibi tuganza tugusabye ngo Mana umwuka wera uzuganze hano kandi uzutegeke Romana komezwane n'abantu bari kubona iyi video komezwane nabo ubafashe umwuka wera azabasobanurire niko tubisabye twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu